Niyo nsengerike na gafurafura aba nibo baguye muri iki kirombe murebe inyuma yanjye mu gihe bacukuraga amabuye. Iki kirombe giherereye mu kagari ka Nyarubuye mu murenge wa Rugarika mu mudugudu wa Nzagwa mu karere ka Kamonyi. Mu babonye iki kirombe kimanuka kikagwira aba bagabo uko ari babiri yabigarutseho muri ubu buryo. Ndi hano ku gasozi nabirebaga abantu bari barimo bari gukora mu gihe bakoraga ikirombe cyase kiriduka rimwe gihita gihanukira rimwe kitabanjije kwirirwa gitigita. Kuri ubu ngubu hamaze kuboneka umuntu umwe gusa turacyashakisha undi mukanya wenda bw'amahirwe twamubona. Birababaje buri muntu wese byamuciye umugongo arikaroma avuga ati ngere ku bacu basize ubuzima. Tujya kumenya iby'impanuka hari isaha moya n'igice twari tujya gupakira imodoka ari haruguru. Modoka twatangiye kuyipakira tubona uno mubyeyi yaraje. Umugabo yari arimo hano n'uwo mugabo wundi bitaga furafura wapfuye. Ubwo yamanutse araza ageze hari haruguru ho gatoya agiye kubona abona kirombe kiri yubitse agaruka avuga ati nimunabare. Imodoka twazi tuyireka turamanuka turaza tureba turareba mbese dusana n'ikintu twanakora turongera dusubirayo. Dusanze hari abantu ubutabazi bw'imashini ntibwari bwaza, hari hari abantu barimo barakoresha amasuka babona ko bitari bushoboke nibwo bahise bashaka ubutabazi bw'imashini. Uyu mugore wa Niyonsenga Eric nawe asobanura uburyo cy'umugabo we yaje kuva mu rugo agahita yumva inkuru y'incamugongo ko aguye mu kirombe. Ibibazo byabaye mu masambiri twagiye kumva nyine twumva umusozi uraridutse turebye tubona nyine urasirifiye abari barimo baheramo gutyo. Oya yikoreraga ni kirombe cyari mu kwe nyine. Dr. Nahayo Silveri umuyobozi w'aka karere ka Kamonyi kuri mikoro za BTN TV yadutangarije ko aya makuru bayamenye ndetse bakanatabara anatanga ihumure ku baturage agira n'icyo yisabira aba baturage. Yarakoze cyose twakimenye mu gitondo mu saa tatu nibwo twafashe nyine gahunda yo gutuza hano kugira ngo tuganire n'abaturage tubahumurize tubafate mu mugongo. Kuko bigaragara ko ari impanuka yabaye hano muri iki kirombe cy'amabuye. Ahangaha bacukura amabuye y'urugarika, ubwo rero abarimo bacukura nibo bagize iyo mpanuka. Koze amakuru twamenye turimo gukura hano, nkuko mubibona ko hari n'abaturage benshi baragaragaza ko harimo abantu babiri aribo baguyemo, ariko kugeza ubu nkuko mubibona tumaze kubona umwe, ubwo turacyakomeje gushakisha kuko twabona n'undi. Ayo niyo makuru kugeza ubu ngubu dufite. Twibwira ko nta wundi batubwira ko hari undi wabaguyemo, bishobora ko ari aba babiri nyine bari barimo bacukura. Ni ukubahumuriza, ni ukubafata mu mugongo, ni ukubihanganisha. Babuze abavandimwe, babuze inshuti, babuze abaturanyi, babuze umuryango. Ikiro nicyo cya mbere ni ukubahumuriza no kubihanganisha. Kuva ku isaha y'isaha ine kugera hafi saa kumi n'ebyiri n'igice bashakisha uyu mugabo wundi Niyonsenga Eric akaba ari nawe nyiri iki kirombe atarakurwamo, ubuyobozi bw'akarere ka Kamonyi bwafashe umwanzuro ko buzakomeza gushakisha uyu mugabo ku munsi w'ejo mu gitondo ubwo hazaba ari ku wa kane. Mu gihe uyu mugabo azaba yakuwe muri iki kirombe, iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha. Nge ndi Jeremy Iradukunda, iyi ni BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Aya makimbirane ari hagati y'abo mu muryango wa Mukashema Maria ndetse na Pasteur Ngendahayo Daniel ashingiye ku burengere bw'imbibi. Aho aba bombi batuye mu mudugudu wasangwa mu kagari ka Kimisagara. Mukashema Maria mu ijwi rye avuga ko yababajwe bikomeye n'uko yaje kurengerwa nkana na Pasteur Ngendahayo Daniel nk'umuturanyi we, aho ngavuga ko haje abifashisha ibipimo by'abahanga
cyangwa se ibizwi nka GPS mu ndimi z'amahanga bapima bagasanga pasteri ngenda hayo Daniel yararengereye mu Kashima Maria santimetero zigera muri 80 ngibi ngibi pasteri yaje kubitera utwatsi yuba ku rupango rwe afatiye ku rupango rwa Mukashema Maria ngo noneho ibyakure kubi acukura ibyobo bitatu by'ubwiherero neza neza ibikuta by'ubwiherero ndabyegeka ku rukuta rwa Mukesha Imana aho rufatiye kuri ubu hakaba haratangiye no kugengeduka tujyana ikibazo cy'ibyobo yaje acukura hangaha mu marembo arazaromeka ibyo bintu ntigeze mbivuganaho nawe ntigeze abinsaba ngo mbimwime ndangije umugabo turaserera ibyo guserera bivaho kugeza ubwo GPS yahageze ati nge siyemera turakizwa n'iki kugeza ubwo tugeze mu buyobozi bukuru tugera ku mudu mu kagari ku murenge biranga tugeze ku murenge umugabo aragira ati ntabwo ngewe GPS nyemera niba atemeje GPS arashaka iki icyifuzo cyanjye ndashaka ubutaka bwanjye nasize inyuma ndi nshaka kujya mpanyura ndi gukora ibyanjye ku ruhande rwa pasteri ngenda hayo Daniel avuga ko ngo nk'umukristu kandi uzi Imana atigeze arengera uyu muturanyi we ubu rwego rw'umurenge narwo ruhaje kabiri ndetse n'ubu ngubu executive w'umurenge afite gahunda yo kuza hano kwa kabiri kugira ngo azane n'umutekinisiye ku karere ejo baraduhamagaye basanga ntahari bambwira ko bazaza kwa kabiri executive w'umurenge afite gahunda yo kugaruka hano kwa kabiri kugira ngo arebe iki kibazo mu byukuri ndi umupasiteri numva nifuza kubana n'abantu bose amahoro ariko mu byukuri aba bantu bo bararahira bakavuga bati ntabwo tuzabana amahoro rero Bibiliya avuga ngo tubane n'abantu bose amahoro mu ruhande rwacu biba bishoboka numva mu ruhande rwanjye nta kintu nakabaye ndandoranya n'uyu muturage aravuga ko atanejejwe n'ibi bikuta byafatiwe by'amatoilette bifatiye ku rukuta rwe rw'inzu ibyo byerekana no gufatira ku rukuta rwe twashatse no kugira ngo mu byukuri duhunge urukuta rwe ariko tutagiye tudasubiye inyuma ngo nanone tube ku rukuta bwawe dusanga ni ikibazo nanone gishobora kumwangiriza mu gihe tuzaba dusigajemo akanya gatoya umuntu atakwinjiramo ngo ajye gusaniwe n'undasaniwe na kuba nasubiza ibi bintu inyuma santimetero 10 santimetero zingahe ntabwo binaniye kubikora nabisabye n'inzego mu byukuri ngo nabikunda sinkumene ku rukuta rwe nubaka ibyanjye ntabwo waba wubatse inzu ya etaje ngo unaniwe kubaka agakuta gasubira inyuma aha kandi avuga ko hari imyanzuro yagiye ikorwa n'inzego z'ubuyobozi ngo uyu Mukashema atakagombye kwirengagiza ufite raporo y'umudugudu berekana yuko uyu mumama ubwe yemeye yuko yubatse akaba nta butaka afite inyuma abwemerera ubuyobozi bw'umudugudu hari n'ubuyobozi bw'akagari n'abaturage iyi nyandiko yose yasinyweho n'abaturage barenga 12 ni ibintu byatewe utwatsi n'umwe mu bahungu ba Mukashema ngo kubera ko izi raporo zakozwe hagati y'ubuyobozi ndetse n'uyu mugwiza tungo ngenda hayo Daniel kuko Mukashema nka nyina ubabyara atigeze agira uruhare mu kubazwa muri izi raporo yakorewe ahangaha y'umudugudu kwa twaje mu muganda hanyuma umuganda uratwumvikanisha ntitwabasha kumvikana bavuga ko bazadukorera raporo bakatubwira tukajya ku kagari tugeze ku kagari karaza karatwumvikanisha biranga bimaze kwanga bazana GPS barapima ibyo bapimye uyu mugabo arabyanga bemeza yuko ngo GPS temewe ngo nazo zijya ziteranya abantu hanyuma GPS barabyihorera baravuga ngo bazadukorera raporo ngo twongere ngo tujye mu rwego rw'umurenge mu rwego abangaba raporo bazikora bazikoze tudahari kuko nta bwiregure bwa mama burimo bigaragara ko tariki 22 z'ukwa 12 mu mwaka wa 2023 inzego z'umutekano ndetse n'ubuyobozi bw'umudugudu wasangwa bwageze aho ikibazo cyabereye uwagurishije ababombi ashimangira ko ahari hubatswe igikoni kugera hubatse fondasiyo ya ngenda hayo hari harimo santimetero zisaga 40 nk'uko bigaragazwa n'iyi raporo aho BTN ifitiye kopi ibi nibyo byatumye hifashishwa metero harapimwa dusanga ko kuvuye aho pasteri yemera hubatswe igikoni ndetse yanafashe ibikuta byawe seze harimo izi santimetero 40 nk'ikimenyetso simusiga kigaragaza ko pasteri ngenda hayo Daniel yarengereye Mukashema Maria abigambiriye
ari nacyo cyifuzo cy'uyu muryango wa Mukashema ko inzego zakagombye kumutabara bwangu. Ku murongo wa telefone twagerageje kuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kimisagara bwana Kalisa Jean Sauveur ntitwabasha kumubona abinyujije mu butumwa bugufi tumubwiye iby'iki kibazo. Avuga ko bafite gahunda yo kuzajya kukireba kugira ngo hatagira umuturage uharenganira. BTN TV mu murenge wa Kimisagara mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi.